mbahe ikaze mwe mwese mukomeje kwikena ibiganiro bya BTN TV y'uno mwanya tujye kugiza amakuru mu Kinyarwanda na makuru azya kwibanda kuyo mu Rwanda ndetse nayo hanze nitwa Karera Kayihura rikomwe na Helene Ismail ku buhanga bw'ibyuma Dutangira n'amakuru yacu Ministeri y'ubuzima mu Rwanda ikaba yatangaje ko ku munsi w'ejo tariki 19 Werurwe mwaka 2021 abantu batatu bahitanwe na COVID-19 mu gihe 133 bashya bayanduye abapfuye barimo abagore babiri umwe w'imyaka 72 n'undi w'imyaka 42 bose batuye mu gihe wa Kigali ndetse n'umugabo w'imyaka 22 wo mu karere ka Nyaruguru byatumye rero umubare w'amaze guhitanwa n'icyorezo cya COVID-19 ubahamagana 287 abarwayi bashya babonetse ku munsi w'ejo batumye umubare w'amaze kwandura uba 20381 mu gihe abakize ari 1336 bituma umubare w'amaze gukira bo uba 1943 Ministeri y'ubuzima yatangaje ko abakirwaye ari 1551 mu gihe batanu aribo barembye hakingiwe abantu 5,536 bituma umubare w'amaze gukingirwa muri rusange uba 329,410 Aracyari ya makuru kuri BTN TV na makuru mukurikirana mugize no kumbuga nkoranyambaga zacu ni BTN TV Rwanda Facebook ndetse no kuri Twitter mukaza no kwisanga kuri YouTube naho ni BTN TV Rwanda dukomeza na makuru aba umugabo w'imyaka 66 akaba heratuye mu karere ka Kayonza murenge wa Mwiri yagiye gucukura amabuye y'agaciro rwihishwa kirombekira mugwira apfiramo ibi byabaye ku mugoroba kuri wa gatano ku munsi w'ejo hari tariki 19 Werurwe mwaka 2021 ni mu mudugudu wa Kabukeye mu kagari ka Nyamugari mu murenge wa Mwiri umunyamabanga ashinzwe ko rwo murenge wa Mwiri Nsoro Blight yavuze ko uyu muturage yaguriwe n'ikirombo bwo yari yagiye gucukura amabuye y'agaciro rwihishwa yagize ati aho yaguye ubusanzwe yakorera Wolfam yari imaze igihe atahakorera kubera ko nta burinzi rero buhari abaturage bagiye gucukura rwihishwa uyu mugabo rero yagiye arimo gucukura ikirombo kiramugwira bari hafi aho barahuruza abaturage bagiye bakuraho igitaka barebye basanga yamaze gushira mu mwuka gitifu soro yakomeje avuga ko hari nabandi baturage benshi basanzwe bajya gucukura mu buryo butemewe n'amategeko y'amabuye bukaba rero babasabye kwirinda gukora ibikorwa ngo kuko bishobora bashobora gushyira ubuzima bwabo mu kaga ati kwiba ubwabyo n'umuco mubi bajya gucukura badafite ibikoresho byabugenewe ku buryo bashobora no gucukura ahantu hashobora kubateza ibibazo twasabye abaturage kubireka ndetse dufata n'izindi ngamba zirimo kuharinda n'ibindi yasabye abaturage kandi kwegera abacukura amabuye y'agaciro mu buryo bwemewe bakabasaba akazi aho kujya gucukura amabuye y'agaciro mu buryo butemewe bushobora no gutuma baburira mu buzima bwabo kuri ubu umurambo wa nyakwigendera wajya mu bitaro bya Rwinkwavu ukorerwa isize umwase kandi icyamwishe cyamenyekanye dukomeza n'amakuru yacu umuyobozi mukuru wungirije wa RTDA yatangaje ko umuhanda Nzove Gakenye ugiye kuvugururwa kuko ngo wangiritse bikomeye nk'uko ministre w'intebe yabivuze ubwo yasoraga y'umuhanda Kevin Christian Umuhanda nka kimwe mu bikorwa remezo byamaze kugaragara ko byoroshye kandi bikutisha iterambere ryahuri ni bimwe mu by'abaturiye umuhanda wakozwe ureshyira kilometero 68 n'ibice 7 Nzove ruri Gakenye uzu uture twa Nyarugenge rurindo na Gakenye gusa iby'aba baturage bari biteze bitandukanye nibyo babonye nyuma y'amezi atandatu gusaba murikiwe uyu muhanda dore ko kugeza ubuhahirane bwamaze gupfa kuko n'imodoka yabatwaraga itakibageze iyo bajya ibasiga mu nzira kubera kwangirika bagasaba inzego bireba kubafasha ni imihanda mibi cyane uko ukoze nk'urugendo kajya aho zitagera wasanga imihanda yarapfuye cyane ku buryo buteye ubwoba nawo rero bakora ahantu heza kugira ngo imodoka zidakomeza kwangirika kandi babashe kwigeza abagenzi hirya nuko umuhanda wapfuye bawukoze zagerayo nta kibazo ni ugushakisha uburyo bwose leta yadufasha ahubwo ikadukorera umuhanda bakatwegeza kaburimbo hafi cyangwa se wenda bakawukora neza mu buryo bwo kuwutsindagira ku itariki 10 ukwezi kwa 8/2019 mu ruzinduko minisitiri w'intebe Dr Edward Ngirente yagiriye mu karere ka Gakenye ubwo yari kumwe n'abandi bayobozi barimo uwari minisitiri ushinzwe imirimo y'inama y'abaminisitiri Kayisire Marie Solange minisitiri w'imari n'igenamigambi Dr Ndagijimana Uzieri uwari
ari guverineri w'intara y'amajyaruguru kuri ubu wagizwe ministri w'ubutegetsi bw'igihugu Gatabazi Jean Marie Vianney n'abandi mu ruzinduko rwo yahereye kuri uyu muhanda uturuka mu karere ka Nyarugenge kugera mu karere ka Gakenye wiswe Nzovi ruri Gakenye. Ubwo yahageraga ikigo cy'igihugu gishinzwe gutunganya imihanda cyatangaje ko uyu muhanda icyo gihe wari ugeze ku kigero cya 97% n'ibice 5% wubakwa, aho byari biteganijwe ko iyo mirimo yagombaga kurangira muri Nzeri 2019 ukaba waragombaga kuzura utwaye asaga miliyari 10 z'amafaranga y'u Rwanda. Icyo gihe ministri w'intebe Dr. Edouard Ngirente nyuma yo kwitegereza uyu muhanda wubakwaga na kampani ya Fair Construction yasabye ko hakorwa ubugenzuzi bwimbitse ku buziranenge bwawo, kuko yagize ati kuva natangira uyu muhanda naje mbona ko byamanyutse. Ati mfite ubwoba ko hazacamo amezi atandatu byamaze gusenyuka kandi leta iba yabitanzeho amafaranga. Icyo gihe yabwiye ubuyobozi bwa RTDA ko mu gihe leta iba yatanze amafaranga ibikeneye ko akoreshwa mu bikorwa bifitiye akamaro abaturage kandi bizaramba, ati ubu nkubiseho umugeri cyahita kigwa. Niba umuntu atangiye kubaka ibintu mubona bidafite ireme mwamuhagarika, kuko leta iba yatanze amafaranga ubazazana isima home hano hatangiye kumanyuka, kuki mutamutangira kare ngo amenye ko ari gukora ibidafite ubuziranenge? Icyo gihe ifoto yacicikanye ku mbuga nkoranyambaga ministri w'intebe Dr. Edouard Ngirente yari arimo atenguza uyu muhanda urutoki. Kugeza kuri ubu uyu muhanda abaturage bavuga ko wamuritswe mu kwezi kwa karindwi umwaka ushize, batangaza ko wamaze kwangirika. Ubwo BTM TV twahanyarukiraga twasanze koko bimwe mu byo ministri Edouard Ngirente yatangaje byaramaze gusohora n'ay'amezi atandatu yavugaga adashyitse, kuko uretse n'impungenge abawukoresha baterwa no kuparikaho ikinyabiziga ku nkengero zawo bihita bitenguka, kuko uyu muhanda utanafite ibiraro byayobora amazi wamaze kwica ubuhahirane, ibituma n'imodoka zitwara abagenzi zitakibageza mu byapa bategeraho zikabasiga mu nzira, ndetse ngo n'abafite imodoka zabo bazisiga mu nzira. Yewe ngo niwanamusura wizaniye iyawe mupangaho muhurira. Kuri ubu uyu muhanda iyo witegereje ukabona usa n'umaze imyaka irindwi, nyamara nta n'igice cy'umwaka umaze umuritswe. Ku itariki ya 28 Gashyantare 2021 bicije kuri Twitter, Minisiteri y'Ibikorwa Remezo yasohoye itangazo rivuga ko guhera kuri iyo tariki imirimo yo gusana uyu muhanda Nzove ruri Gakenye izatangira, aho byari biteganijwe ko izarangira mu mpera za Werurwe, hakazibandwa ku gusiba ibinogo no gukemura ikibazo cy'amazi areka muri uyu muhanda ndetse no gushyiramo laterite. Ni mu gihe gushyiramo kaburimbo byo byari biteganijwe ko bizatangira muri Kamena uyu mwaka, gusa iyi mirimo ntago iratangira. Nubwo kuri uyu wa kane BTN twanyarukiye muri uyu muhanda tugasanga nta mirimo yo kuwusana nk'uko byari byatangajwe, gusa ku murongo wa telefone umuyobozi wungirije wa RTDA Patrick Emile Baganizi yabwiye BTN TV ko iyi mirimo yo gusana hangiritse cyane iri gukorwa, ngo harebwe uko muri Kamena imirimo yo gushyiramo kaburimbo. Inkubi y'umuyaga ni ikiza cyangiza byinshi harimo no gutwara ibisenge by'inzu. Minemira kangurira abantu gukoresha fil galvanize cyangwa imigozi yabugenewe mu kuzirika ibisenge, bakazirika neza sharopante zigakomera, bagafatanya neza ibiti bya mwikorezi n'ibyo basakariraho amabati bita traverse na rampa. Genuine Reflexology Center. Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa iz'ingingo, kuko aba bahanga bazihangamura bifashishije reflexology bwa buryo bwihariye bukangura imyakura. Yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gituma umubiri ugasubira mu buryo. Ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorere abandi. Ubu dufite Reflexotherapy TV kuri YouTube, twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu. Naho ubumenyingiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma ku rubuga www.nextreflex.com ku mafaranga 10,000 gusa. Inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga. Ku bindi bisobanuro wahamagara 0788 4073 57. Bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na Rego ishami rya Remera. Turashize Papa Sam. Mama Sam, nukuri nawe uru rubanza rwagutsinda.
Siwe watekesheje iki kirungo cya sante. Nukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo asante, wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka, ni habura mu kirungo asante, kuko uburyohe bwo ni abifuza kukigura muragisanga mu butike atandukanye. Ikirungo asante ni Nabugerize nkaba ari njye uvura uyu mwana Aritire, yitwa Nkinda Aritire, mama we yamuzanye nyine afite ikibazo mu buzima bw'umuntu. Gira ubuzima buzira umuze, kuko ubuzima buzima nicyo gishoro. Ivuriro Garuka Kumwimerere rifite umwihariko muri reflexology massage, ndetse no kukuvura hifashishijwe ibiribwa ibizwi nka nutrition treatment. Igisubizo cya byose muradusanga mu karere ka Kicukiro, ku gahanda kerekeza Niboyi kuri dodani ya mbere ahateganye na Ramani. Dukorera mu nyubako ya Moriya House. Ku bindi bisobanuro wakwifashisha telefone ngendanwa 07 788 31 21 cyangwa 07 788 30 62. Garuka kumwimerere, gira ubuzima buzira umuze. Oye buzima. Aya haracyariye makuru kuri BTN TV, na makuru tugiye gukomeza aho ngo abaturage bumbatujwe mudugudu wa Kabyaza mu murenge wa Mukamira akari ka Nyabihu bavuga ko uyu mudugudu kuba wari isuku w'icyitegererezo ukaba nta mashanyarazi ugira bibabangamira, bakavuga yuko izina atari ryo muntu. Ubuyobozi bwo buvuga ko byatewe no kubura kw'ingengo y'imari. Aba baturage baravuga ko bari bishimiye gutuzwa muri uyu mudugudu w'icyitegererezo wa Kabyaza, ngo bakaba bari bizeye ko bazahasanga umuriro w'amashanyarazi nko mu yindi midugudu y'icyitegererezo. Gusa ngo basanze muri uwo mudugudu nta mashanyarazi arimo, none ngo bamaze imyaka isaga ine batarayahabwa, kandi ngo byitwa ko batuye mu mudugudu w'icyitegererezo. Mbega nyine urabibona nawe, uyu mudugudu wari umudugudu w'icyitegererezo, ariko nyine ntabwo byabaye ngombwa ko gubagwa biteye kuko gwabuze ikintu kimwe nyine nk'uwo muriro. Mbese ikindi twabashije kugeraho impungenge ni uko kugeza kuri uyu munsi wa none akaba nta muriro dufite hano muri uyu mudugudu. Tumaze nk'imyaka ine itanu maze iri kugeramo. Ewe twarakakaye rwose, nta muriro dufite. Twagira nk'amwe muri abayobozi ngo mutuvugire tubone mwa umuriro. Ewe kuva mu myaka ine twategereje umuriro twarawubuze. Kuba baraturwe muri uwo mudugudu bivugwa ko ari uw'icyitegererezo, ariko akaba nta muriro w'amashanyarazi urimo. Aba baturage bawutujwemo baravuga ko ari ikibazo kibabangamiye, kuko ngo bibasirwa n'abajura bitwikira ijoro maze bakaza kwiba bikabangamira umutekano wo muri uwo mudugudu. Kubera umwijima barimo benshi bagenda bitwikira no mu bidodoki twagiye dutera, umuntu akaja kuryama akaja yagira ngo ari mu gikoni ngo aratetse, ubwo yaje kumva yakwibesha gake ngo arakinguye nko mu nzu nini, nuko ubwo yaje kwibesha gato agasaga cya gisambo cyageze muri ya nzu nini, yaje kuryama cyagezemo kare, yaje kuryama kake akagifungiranya mu nzu, ubwo agafunga cyumva akaryama cyumva, yaje kugera nijoro, ubwo akaba aramwibye ubwo haba mu gitondo ugasanga nyine ikibazo nk'icyo cyabaye. Bigiraho ingaruka yo kugira ngo niba bajanye umugwayi kwa muganga bitabaze amatoroshi, niba hari ikibazo kibayemo abaturage bafata amatoroshi. Uzi kugira ngo uve hanze nkanje w'umuru kugenda ndasukuma nikubite ku nzu, kibuze niba ntambaye udukweto ngende ndi guhumagura amanono nje mu nzu ndi guhubagurika. Ubwo urukumva ko abantu ari guhumagurana n'imitwe, wahura n'umuntu yasinze cyangwa se wenda ari n'umukarasi yashaka ko guhohotera akaba yagucika bite, kandi wari umuzi ariko hejuru y'umwijima no kubutareba n'uwari we, ubwo bigatuma aguhohotera akagucika kubera kuba atari kumureba neza. Aba baturage barasaba ko uyu mudugudu wagezwa mu muriro w'amashanyarazi kugira ngo bibafashe kwiteza imbere, kandi boroherwe no kwicungira umutekano. Dukwiye gutabarwa rwose ubwo butabazi mukabuduha, ubwo buvugizi mukabuduha, tukabona umuco.
kudutabara pe tukara ko twaba ahantu natwe hari kubona nk'abandi icyifuzo dufite nuko mwatuvuganira uho mubyeyi yatugwanyeho nubundi akatugwanaho akatuhereza amashanyarazi icyifuzo twasaba rwose umusaza nta kindi atadukoreye mwatuvugira tukabona umuriro mwaba mugize neza cyane umuyobozi wa karere ka Nyabihu madame Mukanda Yisenga Antoinette aravuga ko kudashyira umuriro muri umudugudu byatewe nibura ry'amafaranga cyakora ngo mu ngengo y'imari y'uyu mwaka uyu mudugudu nawo uzagitwa mu mashanyarazi ikibazo cyabo cyari kimaze iminsi nyine urabona igihe mu mudugudu waturiwe ubwo ngubwo aho bakitugerejeho twahise dusanga nta mafaranga yarahari turangije tuvugana na narege cyo gihe banatubwira yuko dushobora gushaka make tukaba dutanye tuyatanga gahoro gahoro turabyumvikana mbega ayo mafaranga rero ubu ngubu yashyizwe muri budget y'uyu mwaka umva rero ikiriho ni ukwihutisha ibyo bikorwa ariko n'abandi naho birakorwa kubera yuko ayo mafaranga yashyizwe muri budget byose byatekerejwe ni nayo mpamvu byashyizwemo uyu mudugudu wakabyaza ugizwe n'amazi agera kuri 200 watujwemo abantu batandukanye harimo abakuwe mu manegeka ndetse n'abandi batishoboye kuba rero uyu mudugudu utaragezwamo umuriro w'amashanyarazi ngo bikaba bikomeje kudindiza iterambere n'imibereho y'abawutujwemo Gaston Nirembere BTN TV uyu munsi makuru yacu yo hanze nifuje yuko tugaruka ku buzima ni bwa Samia Hassan Suluhu ni perezida w'igihugu cya Tanzania uyu mugore rero wari vice perezida wa Tanzania ni Samia Salama Suluhu yarahiriye kuba perezida wa Tanzania umukuru w'igihugu cya Tanzania nyuma y'urupfu rwa perezida John Pombe Magufuli yabaye rero umugore wa mbere ukiyoboye aba wa kabiri muri Afrika y'Iburasirazuba ndetse n'uwa cyenda mu bagore babaye bakuru b'igihugu muri Afrika Samia Suluhu mama Samia nk'uko ba Tanzania bakunze kumwita afite imyaka 31 yavukiye mu kirwa cya Zanzibar yinjiye muri politiki mu mwaka 2000 ubwo yatorerwaga ku mudepite mu nteko ya Zanzibar ndetse muri uwo mwaka yagizwe minisitiri w'umurimo aburinganire ndetse n'iterambere ry'abana umwanya yamazeho imyaka 5 mwaka 2005 kugeza mwaka 2010 yabaye minisitiri w'ubukerarugendo ubucuruzi n'ishoramari mwaka 2010 yatorerwa kuba umwe mu bagize inteko ishinga amategeko y'umujyi wa Makunduchi uherereye muri Zanzibar muri uwo mwaka wari perezida wa Tanzania Jakaya Kikwete yamugize minisitiri wa leta ushinzwe ibikorwa bya guverinoma mu biro bya vice perezida mwaka 2014 Samia Suluhu yatorewe kuba umuyobozi wungije w'inteko ishinga amategeko mwaka 2015 nyakwigenda John Pombe Magufuli yamuhisemo nk'umuntu uzamira vice perezida ubwo yemerezaga ko perezida wa Tanzania Magufuli amaze gutsinda amatora Samia yabaye vice perezida wa 10 wa Tanzania ndetse yandika amateka yuko abaye umugore wa mbere ugiye kuri uwo mwanya mu mateka y'icyo gihugu yakomeje kuri uwo mwanya mwaka 2020 ubwo perezida Magufuli yatsindiraga kuyobora Tanzania muri manda ya kabiri kuri uyu wa gatanu tariki 19 Werurwe ni uko umunsi weje ubwo yarahiriye kuba perezida wa Tanzania nyuma y'iminsi ibiri wari perezida w'icyo gihugu yitabye Imana Samia azabera imyaka 5 perezida Magufuli yarasigaje kuyobora Samia azwiho kuba umuyobozi mwiza uzi gutega amatwi kandi ushyira mu gaciro umwe mu bakoranye nawe mu biro bya vice perezida January Makamba yavuze ko ari umuyobozi ushoboye yize ati naramwitegereje cyane ndeba uko akora uburyo afata ibyemezo n'imico ye n'umuyobozi ushoboye cyane Samia Suluhu yavuze tariki 27 mutarama igihe mu 1960 bavukira muri Zanzibar yanyije amashuri yisumbuye mwaka mu 1977 mu gihe mu 1986 yabonye impamyi y'ubushobozi cy'icyo cya kabiri cya kaminuza mu by'imibereho rusange public administration yakuye muri kaminuza ya Mzumbe kuva mu gihe mu 1992 kugeza mu gihe cya 1994 yize amasomo ajyanye n'icungamutungo muri kaminuza ya Manchester mu Bwongereza mu mwaka 2015 yabonye impamyi y'ubushobozi y'icyiciro cya gatatu cya kaminuza mu cungamutungo rusange yakuye muri porogaramu ya ihuriweho na kaminuza ya Tanzania hamwe n'iya Southern New Hampshire iherereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Samia yashakanye na Hafif Amel mu gihe mu 1988 bafitanye abana bane umwe muri bo witwa Mwanu Hafif Amel ni umudepite mu nteko ishinga amategeko mu gihugu cya Zanzibar dukomeza n'amakuru yo hanze kuri uyu wa gatanu perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yanyereye ku ngazi cyangwa se esikariye z'indege itwara perezida w'icyo gihugu izwi nka Air Force One tujye kureba uburyo Joe Biden yanyereye ubugira inshuro gatatu
ya Force One nkuko twabibonye twanabibaze. Karine Jean Pierre umuyobozi wungirije ushinzwe itangazamakuru muri White House yavuze ko ubuzima bwa Biden imyaka 78 umeze neza cyane, ubwo yabivuze nyuma yo kugwa n'ubundi. Iyo nkuru ya Biden niyo dusoreje amakuru yacu. Mbabwira ko ku isaha ya 12 handi makuru, ku isaha ya 3 handi makuru. Muraza kuba muri kumwe na Iradukunda Liliane. Mugire ibihe byiza, dukomeza kwirinda COVID-19. Nitwa Karira Kayihura, Irene Ismail yakoze cyane, yari kuhanga bw'ibyuma.